isi buri gihe nubwo tuyikunda itwereka ko tutarabayo nuja kubyara utera imbere ubumukire nankunda kuvuga ngo n'imyaka iradutenguha igahita ikwiye ugahita usaza ariko warutangiye kujya isige nitwereka ko tutarabayo hanyuma aho izindimbo zitandukanira nuko nyene bari bavuye bari bacunguwe bavuye muri Egiputa ariko bagiye muri Kanani yo mwisi twebwe tuzaba tugiye muri Kanani y'ubwami bw'Imana tuzaba tuvuye mwisi burundu ngira abantu badukurikiye ko hariho Kanani ebyiri hariho Kanani yo mwisi hakabaho na Kanani y'ubwami bw'Imana aho umuntu azaruhuka ibibazo byose izo ndirimbo niho zitandukanira ariko aho zihuriye zose ni indirimbo zo gucunguka turakwakiriye pasiteri Imana igumugisha wenda hariho abantu batakuzi ngewe nzi kuri pasiteri na mpamvu mbivuze ariko hari abantu bashobora kuba bakubonye cyangwa se bagiye kumva bwa mbere mwaboneraho mukatwibwira bya mbere wabivuze ibindi nitwa Ndezire Habyarimana ndi umukristo ndi umupapa mfite umudamu n'abana babiri nkunda Yesu murakoze cyane ikaze twakiriye rero n'undi muntu turi kumwe tugiye gufatanya nawe reka atwibwire murakoze cyane nitwa Dominique nje tugiye gufatanya na mama Janvier nubwo atabibwiye ariko n'umubyeyi tugiye gufatanya kuyobora iki kiganiro hanyuma pastor tugwaye ikaze ariko kandi reka tubanze twibutse abantu ko iki ari gice cya kabiri twari twarabasezeranije gikurikira igice cyabanje twagiye tuvuga ku ngingo zitandukanye ariko zose zigenda zishamikira ku ntego imwe ivuga ngo ese umwana w'umuntu naza azasanga kwizera kukiri mu isi ngira ngo mwafashijwe n'ibice byose byari bishamikiye kuri iyo yamatsiko pastor tuguha ikaze hanyuma uyu munsi ngira ngo mu kiganiro cy'ubushize twari twasa n'abateye amatsiko abantu icyo tuzavugaho ngira ngo wakongeroka twibutsa noneho uyu munsi ni ikihe gice Imana yashyize ku mutima wawe tujye gusangiza isi dukurikiye mu buryo bwo gufatanya komeza urakoze cyane uyu munsi tugiye kuganira ku rugendo rw'Abisirayeli turabihuza no gucungurwa kwitorero hanyuma turaza kureba inshingano biduha twebwe abo muri iki gihe uru rugendo rw'Abisirayeli turuzi muri Bibiliya turuzi uko byagenze ariko mbere yaho hari ikibazo ubundi ntazareka guhora nkubaza buri gihe kubera ko izi nsanganyamatsiko zirahura pastor ngira twibutse misiyo Yesu yadusigiye ni iyihe murakoze Bibiliya igizwe n'amagambo abiri makuru igizwe n'itegeko rikuru n'inshingano nkuru itegeko rikuru no gukunda Imana n'umutima wose n'ubwenge n'imbaraga no gukunda mugenzi wawe inshingano nkuru no kujyana ubutumwa bwiza mbese birasa nk'aho ari gukwiza urwo rukundo mu bantu batararumenya kugira ngo ubwami bw'Imana buze hanyuma rero ababisirayeli turabumva twumva ngo urugendo ngo rw'Abisirayeli twumva ngo abisirayeli iyo uvuze abisirayeli ubwo wumva ko ari benshi atari umwe ni bande abisirayeli ni bande duheraho ngawe murakoze cyane ku kibazo cyiza iyo tuvuze abisirayeli ntabwo twabavuga tutavuze sekuruza wabo cyangwa se uwo bakomotseho yitwa Aburahamu yari atuye muri Uri y'Abakarudaya ni hafi ya Irani na Iraq hanyuma Imana imuhamagarira kujya mu gihugu izamwereka intego yari imwe gusa kumugira sekuruza w'amahanga ibi birasa nk'aho bituganisha kumenya ko umuhamagaro w'itorero ni ukubwiriza amahanga turi umuco w'isi turi umunyu w'isi turi umudugudu tabasha gutwikirwa turi umucuvira amahanga turi itabaza ari ku gitereko cyaje rero Imana yahamagaye Aburahamu imuhamagara itamubwiye aho imujyanye iyo duhamagagwa wowe uba wumva ari ugukizwa gusa ubabajwe n'ibyaha ufite umutima ugucira urubanza ukumva urashaka kwakira Yesu umwami n'umukiza ngo akuruhure ibyaha ariko muri wowe Imana izabyazamo amahanga bizarangira nawe hari abagukomotseho bazakizwa bagahindukirira Imana ni urugendo umuntu akora ariko bikarangira Imana iguhuje n'icyo yakuremeye hanyuma ugakora icyo uhamagarirwa mu isi mu gihe cyawe Imana rero ihamagaye Aburahamu imukura muri Uri y'Abakarudaya urebye ku rugendo ku ikarita abafite Bibiliya bazarebe kuri page ya nyuma ku rugendo rw'Abisirayeli ku Imana ihamagara Aburahamu bazabona yabanje kunyura kuzenguruka ca muri Turukiya arangije aramanuka gera ku mupaka wa Isirayeli
hose byagiye bimugora byagiye bimugora gute ya Imana imuhagurutsa yahagurukanye n'ikivunge kitumvisijwe yari kumwe na Loti kandi kwa Aburahamu habaga abantu benshi habaga nawe tekereza ko habaga abantu barenze 1,500 bose bararabariye baste wenda tugende buhoro abo bantu 1,500 bakoraga iki kwa Aburahamu rekanze nguhurugero nze nguhurugero rumwe igihe Loti yari yafashwe Aburahamu ajya kugwana na baste abantu 1,500 timo turabashyira nk'ahantu mu kibuga tukaje tubona uko ari benshi mu rugo rumwe noneho bari baje impamvu yo kuhaba yariye urakoze reka ntangurugero rumwe igihe Aburahamu yajyaga kugwana n'abantu batwaye Loti bamufashe bunyage yagiye mu bunyage yatwaye abagabo 370 batorejwe mu rugo rwe udashizemo abagore n'abana kandi kera gihe barabyara seriezuma na mikino barabyaraga niho bahera bavuga ko bashobora kuba bari hafi 1,500 babagiwe yari afite inka yari afite imikumbi birumvikana rero ko Imana ihamagara Aburahamu niwe yumvise ijwi wenyine ariko ubanza nk'uragira inka yamubwiye ati boss uragiye ndagiye na madamu murajyana ati nanjye nza n'uwanjye agahita azana n'abana n'umudamu n'abandi bantu batumvisijwe usibye ko yakoze irindi kosa agahagurukana na se na nyina kandi muribuka ko mu kazi bakoraga byari ukubaza ibigirwamana Imana rero ifata igihe cyo kumuzengurutsa kugira ngo babanze se na nyina bapfire mu nzira arabashingura kandi kindi nagira ngo mbwire abadukurikiye gikomeye kuva ahaguruka yumvise ijwi kugera ahatandukane na se na nyina na Loti nta jwi yongeye kumva iyo umuntu akijijwe gukizwa no gutsindishirizwa ni ubuntu Imana ikugirira ariko hagati yo gukizwa no kuba uw'Imana yaremye kumenya isho waremewe no kugikora haba harimo inzira yo guhinduka ku ngeso ugenda utandukana n'ibintu byinshi bitandukanye kugeza igihe uzamenya ngo ndinde muri Kristo Yesu niyo mpamvu nifuje ko duhuza urugendo rw'Abisirayeli n'ubuzima bw'ubukristo hanyuma turebe ngo nijye ari umuntu ashobora kugira mu gihugu cy'isezerano akaba uw'Imana yifuza ubwami bw'Imana bukaza uyu munsi rero reka tubwire abantu ko ibibazo biraba bike cyane bishoboka ahubwo tugiye kumva neza uburyo ibi bintu bibiri bishobora guhuzwa n'ubuzima bwacu tubamo bwa buri munsi hanyuma turaza gusoza buri muntu agira icyo akura mu isomo Janvier ngira ngo niko biri niko bimeze ko abantu benshi dusoma Bibiliya nk'amateka tugatambuka twumva na amateka yigeze abaho ariko none uyu munsi tugiye kumva ngo aya mateka arahurira he n'ubuzima bwanjye bw'uyu munsi hanyuma nibisoza noneho ndareba ngo ese noneho ni iki nkwiriye gukora kugira ngo nuzuze umugambi w'Imana ku buzima bwanjye yego Pastor ayacara ba make buriye murakoze cyane nange ntabwo ari bube menshi kuko uyu munsi ni nsembura amatsiko cyangwa introduction tugiye gutangira hariho imishinga ibiri ikomeye muri Bibiliya nubaha ni umushinga wo gukura Abisirayeli muri Egiputa watwaye Imana ni imyaka 430 Imana iwukoraho buri munsi hanyuma umushinga wo gucungura itorero byatwaye Imana hafi imyaka 400 iwukoraho buri munsi hanyuma tuzagerageza kubihuza turebe inshingano bidusigira nk'abakijijwe cyangwa nk'itorero hanyuma reka mvuge akandi kantu ngira ngo sinzi niba ariko tuzasorezaho cyangwa tuzakavugamo hagati kavuga ku igihe bambuka inyanja itukura abantu miliyoni 2,500 ndavuga bisire bavuye muri Egiputa bari miliyoni 2 n'igice bose baririmbye indirimbo imwe batari baturanye hanyuma mwembi murabaririmbye waguha abantu miliyoni 2,500 wabarepetesha harimo abafata vuba n'abafata bitinze ni ukuvuga ngo mu myaka 430 bariho bararepeta buri wese ku giti cye hanyuma indirimbo baririmbye yakoze ku mutima w'Imana yitira yitwara yibika mu ijuru
izongera kuririmbwa nihongera kubaho gucungurwa nanone igihe tuzaba twambuye imibiri tuzarimba indirimbo y'umwana w'intama abantu bose bazabavuye mu isi abari muri Aziya n'abari muri Amerika n'abari muri Oceania n'abari muri Afrika twese ubu turi kurepeta turi kurepeta buri wese ari iwe buri wese mu byanyuramo hanyuma uwo munsi tuzarimba indirimbo twese tuyihuriyeho y'umwana w'intama ngo hazahita hongerwaho n'iya Mose bava muri Egiputa ni indirimbo ebyiri zikomeye zizaririmbwa nituva mu isi Pastor turi kurepeta dute ubu ngo hari umuntu ushobora guhita yibaza ati hari uri kuva mu rugo ajya mu kazi hari uri kuva kuba ari mu mirimo yitandukanye iyo repetition ndani mu rurimi rw'amahanga ariko ni nko kwimenyereza cyangwa se gusubira imenyereza mama Janvier ni umutoza warabizi cyane kwa byita turi kurepeta dute pastor urakoze abisirayeli birababaje ko mu kurepeta kwabo byari umubabaro kwari ugupfa kwari kujya bigoranye byari imibabaro ariko bahora bataka kugeza ubwo gutaka kwabo kuzamuka kugera ku mana hano mwisi intwari yataka inyinyiriwe nubundi itorero riri mu mubabaro kandi sinzi niba ntaba mbivanze ariko nasobanukiye impamvu Yesu azatwara itorero ameze nk'ugibye biravuga ngo nko kumujuraza mu gihe kitazwi akiba niko n'umwana w'umuntu azazamo Yesu ntazagaruka ku isi azaza nk'umujura y'ibitorero azagiba byagenze bite isi izaba irimo kurikwensa kuri byigiramo ahantu kuburyo benda nk'ukurifata azahita agiba ritware hanyuma kuba baruhutse umubabaro w'isi kandi mwibuke ko asengera abigishwa yavuze ngo mwisi muri n'umubabaro ahubwo muhumure ngena nesheje isi azaducungura tugeze ahantu mbese azadutwara tubikeneye apani ibi by'abantu birirwa baririmba ibiryo ubuhanuzi ari kujya muri Amerika ari visa n'ibindi n'ibindi itorero rizaba rigeze ahantu sisiteme yari byize benda nk'ukurifata ahita aritwara bivuze ngo iyo repetition turi gukora ni imibabaro turi kunyura yego mu by'ukuri umugeni wa Kristo w'ukuri ahari ntekereza ko afite imibabaro itandukanye kandi iteye ubwoba bamwe bababajwe n'ibese banyura mu bigeragezo kuri ubu twebwe bari mu karere k'iyaga bigari nta gutotezwa kugaragara ariko nk'umuntu ari muri Somali bimvuza arabizi umuntu ari muri Sudani ibyo mvuza arabizi umuntu ari muri Iraq cyangwa Arabia Saudite ibyo mvuza arabizi kuko biba kumugaragara yego ariko na hano naho ntitwavuga ngo ntibihari kuko abera reka ntanga urugero umupagani yagize irari ahita asambana akaruhuko umupagani iyo umuntu adakijijwe ntabwo yabura amafaranga aba afite ukuntu agabanyaho akagavura akagerageza ariko umukristo arihangana apfira muri nyagasani agasenga akihangana yewe n'ibi ngibi turiho turigishije genza abantu babicuritse barakira hari abantu rwose hari abahungu twakuranye barabicurika bagura amamodoka meza bubaka amazu y'ibitangaza bakureba bakajya bibaza ibyo urimo rero icyo gihe bakubona nk'umuntu w'injiji cyangwa umuntu udasobanukiwe kuko none se reka ntange urugero rimwe nagiye muri Isirayeli njyana n'umuntu umwe mu bantu mu bayobozi b'amadini bakomeye hanyuma tugura amavuta y'amadolari 20 araseka arambwira ati Desire nkubwire aya mavuta ubonye nguze nzayubakamo inzu nzayaguramo imodoka nzayakuramo tiki ngarura ndavuga nti ye tuyaguze amadolari 20 ndamaze ugiye kubigenza ute aravuga ati reka ibintu by'ubutagatifu cyane ngiye kubabwira ko nzanye amavuta yirukana inyatsi na karande n'imikoshi n'imikasiro yishura amadeni hanyuma kubasiga birumvikana no gutanga agatubutse uziko yaje kunyereka imodoka yaguze yarabikoze n'inzu yarayiguze iyo urebye hari ukuntu babicurika bakabi undi munsi nagiye mu rusengero ahantu nsanga umuntu yazanye imyeyo idukubuza aravuga ati bakristo nazanye imyeyo ikubura amadeni ikubura inyatsi ikubura karande ikuraho imivumo hanyuma umweyo ni 50,000 ko bayiguze bakajya kuzana indi no nkari ukuntu babicurika
bikaba byarira inyungu ariko mu byukuri atari byo byari umugambi w'Imana. Rero Abisirayeli bava igitorero zaba rivuye mu isi azadutwara tumerewe nabi. Ibyo mvuze nibireba uruhande rw'itorero ariko sisteme y'isi iriho irabyiga itorero kugeza ubwo itorero ryibura. Tekinoloji yose ihari n'ibindi byose ntubwire ngo hari ikindi bigamije byose bihiga itorero biganisha ku kwiyerekana kwa Antikristo, biganisha kwa Antikristo barimo kumutegurira mu buryo bw'idini rimwe, isoko rimwe, ibintu byose bikogwa mu buryo ku buryo nta uzabihunga, nta uzabafite aho bihungira. Mbese ubu icyo Antikristo, abantu badukurikiye banyumve neza, ntabwo Antikristo arigaragaza, ahubwo bariho baramutegurira ku kigero aza azidekarara nta uvuga ngo hoyo, kuko baza baratumenyereje ibintu byose bimwe bikogwa muri sisteme, ibintu byose biri ku murongo. Mbese ku buryo bw'itora ryo risigaranye akajagari, kuko ibindi byo birubatse biradoze mu buryo bwizewe, ntanu biteguwe neza, ntanu wabicikira. Ariko nagamubwira abadukurikiye ngo bahumure, uko Imana yumvise gutaka kw'Abisirayeli ikumva umuniho wabo ikabatwara, ni nako izadukura mu isi. Ntabwo umushinga we ntabwo uzapfa ubusa, amaraso yamenye arashaka kurikirana. Hanyuma Mose Aburahamu atandukana na Loti yinjira mu gihugu. Nihuse kuri Aburahamu, intego yari imwe, kwari ukumugira sekuruza w'amahanga. Nicyo yamuhamagariye, ntabwo yamuhamagariye kubyara. Abantu badukurikiye banyumve neza, kubyara byari inzira yo kugeza Aburahamu ku kuba sekuruza w'amahanga. Amafaranga Imana izaguha, abana uzabyara, inzu uzubaka, business uzagira, icubahiro uzagira, intego ni imwe, kugira ngo izina ry'Imana ryubahwe, ni ukugira ngo ube sekuruza w'amahanga. Imana ntireba umuntu ku giti cye, irebera mu isura y'amahanga. Iyo rero Imana iguhaye imodoka, ikuguha amafaranga, mbese reka mbivuge mu ijambo rimwe, ibintu byose uzabona bigaruka kuri wowe, amafaranga yawe, imyenda yawe, icubahiro cyawe, ibintu bitarimwo abandi bantu. Uzaba wishe itegeko rya kabiri, gukunda mugenzi wawe nk'uko wikunze. Uzaba utamenya icyo waremewe cyangwa icyo wabiherewe, ni ukugira ngo izina ry'Imana rimenyekane mu batararimenye. Aha mbivuge no ku matorero. Ubona amatorero twese tugerageza kubaka ubwami bwacu, ibisengero by'ibitangaza aba ariko njya nibaza muri Iraq nta rusengero bafite, kandi ni itorero rikura kuruta ahandi kubera iki? Nyine bari ahantu bitabashobokera, ariko bazi icyo baremewe, ntabwo bibabuza kubwiriza ubutumwa bwiza. Reka ngaruke gutya, niba twubaka ubwami bwacu, ntidutekereze ku bandi bantu batugose uhereye hafi yacu no kugera kure, kuko yaravuze ngo mugende mugere ku mpera y'isi. Tuzaba turimo gutakaza intego y'icyo twaremewe. Umuhamagaro rero wa Aburahamu kwari kumubwira sekuruza w'amahanga. Yabyaye Isaka, hanyuma Isaka abyara Yakobo. Yakobo nawe yarazengurutse, ntabwo ndivuvuge inzira, urugendo rw'imyaka 20 azenguruka kwa Labani, bamuriganya ibintu bimeze nabi, ariko umunsi yambuka icambu cya Yaboki, Imana ikamukora ku mutsi. Uwo munsi yavuze ngo ubaye Isirayeli, akomokwaho n'imiryango 12. Iyo umuntu amaze gukizwa, urugendo rwe rwo guhinduka rukwiye kumuganisha mu kuzana abandi kuri Kristo. Hari abantu badukurikiye bamaze imyaka myinshi mu rusengero, ariko akamara nk'umwaka wose atazanye umuntu n'umwe kuri Yesu, atazanye umuntu n'umwe kuri Kristo, kandi ntacyo Imana yamwimye kugira ngo abe yazana abandi kuri kugakiza. Nyuma ya Yakobo, nababwiye ko nawe yahindutse ukomokwaho n'imiryango 12. Abayuda barashaka, hari ni igihamya cy'ibi mvuze. Imana yahamagaye Yosefu imujyana muri Egiputa, ngira ngo ubushize abadukurikiye twavuze ko hari igihe umuntu atera intambwe akumva amanuka, ariko ku Mana ariho arazamuka. Byaje kurangira Yosefu Imana imukoresheje mu buryo bw'amahanga, yamugize mukuru muri Egiputa. Ni ibintu mu mahame y'isi bitashobokaga,
yari umwene gihugu ntiyari yarize yagiye afite imyaka 16 afungwa hafi imyaka 12 yabayeho nabi ariko mu muhamagaro w'Imana yamurebamwe amahanga kuko mu nzozi ya rose yavuze ngo yabonye ukwezi n'izuba n'inyenyeri bimwunamira ubwo turiho turavuga uko abisirayeli bamanutse muri Egiputa babanjirijwe imbere na Yosefu Yosefu yaje kuyobora ibihugu 120 kuko ico gihe yari ampire na ntabwo bari igihugu kimwe Egiputa yari leta zunze ubumwe hanyuma abantu bose bamenye Imana metode yo kwa Yosefu na n'umusi yacakoreshwa muri comptabilité yacakoreshwa mu buyobozi n'ibindi bintu byinshi ya byaje kugera igihe umuryango w'abantu 70 bamanuka bamusanga muri Egiputa harakanuka nakunze itorero rikwiye kumenya ko turi abantu badasanzwe uziko ngo yabafashe ngo batware ahantu witwigosheni ngo kuko umuntu wese uragira yari umunenwa cyangwa yari umuntu utishimiye muri Egiputa kandi bo bari bafite imikumbi ariko gutura ukwabonye byari bifite igisobanuro itorero turi ishanga gera turabantu Imana yaronse turabami n'abatambyi mu bwami bw'Imana ntabwo dukwiye kwivanga ntiturabega ntiturabanyiginya ntiturabahutu ntiturabatutsi ntituri ntiturabazungu ntiturabirabura turi ishanga gera iyo ubona umukristo rero yivanga n'abandi bantu ngo tante yavuze ngo anko yavuze kandi ibyo yavuze wenda ni ukujya kuraguza cyangwa se yakubwiye ngo runaka si mushaka kubera izi mpamvu bikabona si ntibihuye n'ukuri kw'ijambo ry'Imana ntabwo dukwiye kubakira kuri ibyo ntabwo tukire bamasekuruza turi abana b'Imana turi ubwoko Imana ishize ku ruhande mu isi hari abantu babiri hari abapagani hari n'abana b'Imana hanyuma abana b'Imana bavyawe n'umusaraba bakundana nyine nk'abavukana hanyuma bisi nabo nyine nabisi baba muri Egiputa nihuse Imana yaje gukora igitangaza havuka umucunguzi ari witwa Mose avuka mu gihe kibi abana b'abahungu bariho barapfa tubihuze n'igihe cya Yesu Yesu nawe yavutse abana b'imfura bose barapfa abana bose bakwije imyaka 2 kubera iki hapfuye abana mu gihe cyo kwa Mose bagapfa no mu gihe cya Yesu navuze ko ico bari bahuriyeho bose barabacunguze reka ngaruke hano mu Rwanda turi abantu benshi barebera genocide yakorewe abatutsi 1994 mu isura y'abahutu n'abatutsi nge narenzaho birenze ko abahutu bisha abatutsi ahubwo satani yafuhiye ikintu kiri muri aka karere ahateza ibyago kuko muri Egiputa bagira ngo Mose apfemo kandi ari umucunguzi mu gihe cya Yesu naho bagira ngo Yesu apfiremo kandi Imana ntipfa umugambi w'Imana ntupfa ngo agendere muri abo bana b'abahungu bari kwicwa yego hanyuma mu masezerano u Rwanda rufite nuko ububyutse buzakomoka hano bugakwira isi yose satani yabibonye kera hanyuma ahita harunda ibyago haba akaga nka genocide yakorewe abatutsi 1994 kugira ngo n'umugambi w'Imana nawe upfiremo ariko umugambi w'Imana urashakomeje ntushobora gupfa kuko habaye ibyago kuko nya nibaza aka karere k'ibiyaga bigari niho hantu hari abakristo benshi ku isi ariko niho hari ibyago byinshi niho hari intambara zitahava niho hari ubukene butahava niho hari ibibazo birenze uko wabitekereza ibyo bintu byose byirunda hejuru y'umugambi w'Imana kugira ngo uburizwemo ariko itorero rizacungukwa kandi icyo Imana yagambiriye hano kizaba nubwo haba ibirenze ibyo twahuye nabyo umugambi w'Imana ntupfa Yesu byarangiye acunguye itorero Mose Imana imuhisha mu butayu arangije kurabisere muri Egiputa n'umugambi wayo urakomeje ku buzima bwacu ibyo mvuze ni rusange wenda mvuze ibikomeye byabaye mu gihugu ariko n'umuntu ashobora kuba anyura mu bintu bitandukanye biremereye kibaza kubera iki ingeragezwa kubera iki nca mu bintu biteye gutya satani abagira ngo nyene n'iki Imana yagambiriye kuri wewe gipfiremo ariko umugambi w'Imana ntupfa yaduciye mu biganza nk'imanzi ahora ibyaca bikurikiranira hafi niyo mpamvu umurokore nusanga nubona umuntu asenga ukabona yageragejwe ntuzabyivangemo
hano zabyivangemo kuko birashoboka ko mu gitondo imana yamwibuka umuntu w'imana aratungurana umuntu yasanze Yosefu muri gereza abona birangiye apfuye ntiyarazi ko azaba ministre w'intebe igitondo kimwe namuka Potifari yabigizemo uruhare wabonye nibaza ko umunsi Yosefu arahira muka Potifari yari ahari uriya bahuzaga amaso byari bimeze bite yihagararagaho nk'umuyobozi mukuru cyangwa nk'umuntu ukomeye aho ngaho ubanza bitari bimwe wabigizemo uruhare kugira ngo nawe azamurwe gusa kubera umutima wa Yosefu yaje kuvuga ikintu gikomeye yaravuze ngo kubwanye umwashatse kungirira nabi ariko Imana yarabihinduye kugira ngo ikize abantu benshi be gupfa uyu munsi ndashaka gusoriza he ndashaka kuvuga kuri Mose Mose iyo tuvuze Mose ntabwo abantu ijambo ry'Egiputa ntitwumva icyo bivuze ntabwo twumva Mose icyo bivuze nta nubwo twumva ubutayu yabayemo nta nubwo twumva gutumwa nibyo bine nshaka gusoriza icya mbere y'Egiputa y'icyo gihe yari nka Amerika y'u bari empire bwari ubwami buhuriyeho muri ibihugu byinshi hanyuma icya kabiri Mose yari umuyobozi mukuru mu ngabo reka ntanga isura abantu bakumva ni nk'umuntu utegurwa gutwara Amerika y'u hanyuma yari mukuru mu ngabo cya kabiri yize amashuri meza yose yo muri Egiputa y'icyo gihe nk'uwo bategura kuzaba umwami ikindi yari farawo w'ubutaha cya kane yari umukire nabwo yari umukene yari umukire cyane tekereza ngo umunsi yamenye ko ari umwisirayeli ngo yabirutishije ubutunzi bwose bw'abanyegiputa n'ubundi bwahishwe nahoze mbona ripoti ya Banki Mondiale bavuga ngo abaperezida ngo benshi bo muri Afurika ngo babatera inkunga ngo bagahita bafata amafaranga bakajya kuyahisha iwabo bakavuga ati ayo ibyo mubona 60% ntibiba bigaragara neza ibyo byari bishatse kuvuga ko umutungo uwo twebwe tureba hari undi mwinshi kuruta kandi hari n'ibiri munsi y'ubutaka birumvikana hano rero icyo bishatse kuvuga ni iki umunsi Mose yamenye ko ari umwisirayeli yabirutishije ibyo byose bijya bimbabaza iyo umukristo yatakaje ubukristo nta n'ikintu yabonye Yesu yaravuze ngo byakumarira iki kunguka iby'isi byose ukazabura ubugingo buhoraho bivuze ko agaciro k'ubugingo karuta iby'isi byose kuko abantu batasobanukiwe agaciro k'ubugingo ntabwo bumva ubutunzi bwose bw'Egiputa icyo bivuze ariko ubugingo burabiruta byose arabisiga ngo ajya gusuzuguranwa n'ingabo z'Imana abantu b'Imana igihe bamuhiga ngo apfe ahungira mu butayu arangije amara y'imyaka 40 nagira ngo mumpurize Mose w'inyuma y'intama uragiye intama zitarize imyaka 40 mumumpurize n'uza abafarawo mumumpurize n'uwabaye umuyobozi w'ingabo kuko Farawo cyangwa se Mose w'icyo gihe mutekereze ko yigeze gutsinda Ethiopia ayoboye ingabo biremera yari umuntu uteye ubwoba mumumpurize n'umuntu ari inyuma y'intama mu butayu zitarize imyaka 40 igifaransa cyarashize n'icyongereza ahinduka undi n'abantu babiri badahuye iyo umuntu ageze muri Kristo Yesu hari ibintu bihinduka hari ibintu bihinduka ntibazatubeshe iyo umuntu ahuye na Yesu neza Yesu aragukuba imyumvire yo muri Egiputa ni nuko abantu bafata ibintu byose bigashira ukaba umwana w'Imana ukabona umuntu yari umugwaneza ni umugwaneza kandi kera yari umunyamahane akavuga ati uko mundeba uku nagiragira ryana ni Yesu yarampaye kuri tsinda nari mfite abantu nanga nashoboye kubababarira ukabona yarahindutse totalement wari Sawuli agahinduka Pawulo hanyuma nyuma y'imyaka 40 rero arakana umwunda ngo yagiye kuragira intama ngo abone igihuru kirimo kwaka mu ndahantu bibiri ivuga ngo igihuru cyaka kidakongoka ngo atambikishwa no kureba icyo gitangaza ngo akihagera Imana yamubwira ati
kuremwe inkweto kuko uhagaze arahera abantu ndahakunda ihuye n'Imana bwa mbere no mu buzima bukurikiyeho ica mbere ikwerekana intege nke zawe ntabwo ihita guhumugisha ko kanje ibanza kukwereka inkweto wambaye wewe udukurikiye uhura na Yesu byagenze bite Bibiliya iravuga ngo iramubwira ngo nagutoranyije kujya kuzana Abisirayeli bakura muri Egiputa byumvikane ko kugeragezwa kwe mu butayu yari mfitanye isano n'umuhamagaro uri ku buzima bwe hagiye umuntu atamenye icaziro Bibiliya iravuga ngo reka nihute aho ngaho mwibuke ko Imana yamubwiye kurambika inkoni hasi inkoni yarayeragije imyaka 40 ihinduka inzoka abantu badukurikiye batwumve neza ntabwo ari inkoni nshasha Imana yamuhaye ni inkoni ya Mose Imana yongereye imbaraga ijya kuzana Abisirayeli muri Egiputa nta wundi desire Imana izarimo izafata desire imwuzuza umwuka wera asobanukirwa icyo yaremewe hanyuma akora icyo yaremewe ikiganza cye mwibuke ko cisha umunyegiputa kikamuhisha mu mucanga yaramubwiye ngo nashire ikiganza mu gituza kizana ibibembe agisubijeho kiba kizima Bibiliya yavuga ngo muzarambika ibiganza ku bagwayi bakire muzirukana abadayimoni muzafata inzoka nitusenga tujye turambura ibiganza byera ari ibiganza byinshi bitera bitera fite umuziro fite imiziro ariko ibiganza by'abantu b'Imana iba ari farumasi biba byuzuye imiti biba byuzuye umugisha hanyuma iramubwira ngo nange kuzana Abisirayeli muri Egiputa avuga ati ndadedemanga ntabwo mvuga neza mfite ikibazo Imana avuga ati ntugire ikibazo nzaguha umuntu kuvugira uzaba nk'Imana kuri we hanyuma avuga ibyo umubwiye yaramubwiye ati Farawo ubanza utamuzi neza ngewe navuyeho ndamuzi Mose abwira Imana Mose abwira Imana ati Farawo ntabwo muzi neza ngewe ndamuzi amubwiye ati wewe uyu munsi nkugize nk'Imana kuri Farawo Haleluya. Uri impamvu bitwigiriza nkano nuko tutaraba nk'Imana kuri byo. Hari Imana itorero ryahawe ubutware. Itorero ngewe nakijwe muri 87. 87 nkizwa nabonye abantu baza mu kibanza c'urusengero bafite abadayimoni bakabakubita hasi. Ntawo basengeye. Nabonye aho abantu baza mu rusengero korali yaririmba abantu bose ari umudayimoni agataka itorero ifite ubutware umunsi Petero bamufashe bamutwaye kumwica yafashwe na Herode yamurindishije abajepe Bibiliya iravuga ngo abitorero barasenga aho basengeye haranyeganyega baravuga ngo turabyanze ntabwo ari bupfe kandi niko byagenze nese ubu nta bintu dukwiye kwanga twemere ko ubutinganya ntasho butwaye twemere ko urubyiruko rwacu rwishwa n'ibiyobyabwenge twemere ko duhorana intambara zidafite ibisobanuro twemere ko ibintu ari bisanzwe abantu banywa inzoga uko babibonye tubyemere gutyo wapi hari ibintu byinshi dukwiye kwanga itorero ryahawe ubutware iyo abera bapfukamye bashobora guhindura ibyemezo bikomeye isi yafashe dukwiye kumenya ko itorero rikwiye guhagarara mu mwanya wayo rigakoresha ubutware rihabwa Pastor nyemera tutararengaho hari umuntu ushobora kwibaza ubu butware itorero rifite itorero tuvuga ni njyewe ni wowe ni wo n'uwo ari wese wemeye kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza ubu butware itorero rifite kutabusobanukirwa biterwa n'iki biterwa n'ubusabane buke tugirana n'Imana urabona ko mu Rwanda twagize ikibazo twakiriye idini twabaye abayoboke b'amatorero n'amadini ariko ntitwahinduka neza kuba abana b'Imana ibyo rero bigenda bibyara ibibazo byo kutisobanukirwa ndinde naremewe iki impano yanjye ni iyihe umuhamagaro wanjye ni uwuhe niyo nkwiye kubikorera ibyo bituma kuba umuntu abaho muri confusion adakora icyo yakagombye kuba akora ariko umuntu yizera aho ari mu kazi akora muri business akora ahatuye ashobora kubera umugisha abandi bantu bose kandi ashobora kugira influence ishobora gutuma mbese ashobora guhindura abatarizera bari muri ako gace iyo wahindutse neza ubuze aho wavuye ubuze nahuye kandi ubabazwa n'abasigaye aho wasigaye abasomye agatabo k'umugenzi bazi mu Kristo mubabaro yahorana kubera rimbukiro
abantu basigayeyo bakavuga ati mbabajwe nuko n'umuryango wanjye nawe ushobora kuzahirayo akavuga ati ngiye mu ijuru byari byiza ariko umugore wanjye n'abana abakristo ubu ntibakibabazwa n'abarimbuka bagenda batakaza ubutware kubera batakaje ubusabane bwabona Imana hanyuma Mose aramanuka ibindi tuzabikomereza ubutaha mbere yuko dusoza pasteur twibutse abantu yari intangiriro icyo twakwita nka introduction mama Janvier ni mutamwumva yafashijwe ubira mbese ameze neza cyane niyo mpamvu muri kumva hari indirimbo batubwiye tuzaririmba y'umwana w'intama itandukaniye n'indirimbo ya Mose zifite aho zihurira aho zitandukanye nuko zarimbwe mu bihe bibiri bidasa ubwo ni nko kuvuga mbese indirimbo y'umwana w'intama yo imeze ite indirimbo ya Mose imeze ite none kuko iyo twasanze turi kurepeta twebwe ni y'imibabaro mu mibabaro nibwo turimo kurepeta turimo kwitoza afite isi igenda itwereka ko tutarabayo muri Egiputa nubwo umva ahantu amategeko mpuzamahanga ahantu umuntu amaze imyaka 400 ntabwo abakiri umushitsi aho hantu ariko buri gihe bafatwa nk'abashitsi bakabakoresha uburetwa bakica abana babo kugira ngo batororoka bakaza bafatana igihugu isi buri gihe nubwo tuyikunda itwereka ko tutarabayo nuja kubyara utera imbere ubumukire nankunda kuvuga ngo n'imyaka iradutenguha igahita ikwiye usaza ariko warutangiye kujya isige nitwereka ko tutarabayo hanyuma aho izindimbo zitandukanira nuko nyene bari bavuye bari bacunguwe bavuye muri Egiputa ariko bagiye muri Kanani yo mwisi twebwe tuzaba tugiye muri Kanani y'ubwami bw'Imana tuzaba tuvuye mwisi burundu ngira abantu badukurikiye ko hariho Kanani ebyiri hariho Kanani yo mwisi hakabaho na Kanani y'ubwami bw'Imana aho umuntu azaruhuka ibibazo byose izo ndirimbo niho zitandukanira ariko aho zihuriye zose ni indirimbo zo gucunguka turagenda tugana ku musozi iyi ndirimbo ya Mose rero ni bande bari kwirepeta ko niba tuzaririmba ngo nayo igomba kuba yarakorewe imyimenyerezo ngo n'abarundi ngira ngo ni yayindi barepese banaririmbye rimwe gusa nta iyo ndirimbo nta ni nababwiye ngo Imana yahise yitwara uwo munsi yaririmbwa ico gihe ntiyongeye kuririmbwa gusa ibyo ko badukopeje amagambo make yanditsemo ariko mu by'ukuri bahise bayibika mu ijuru kuko umva byari bidasanzwe hanyuma nituva mu isi tuzaniye indirimbo yacu nk'abacunguwe hanyuma tuzagerekaho iy'umwana w'intama harakantu abadukurikiye bakwiye kumenya Mose ntabwo ari mu bacunguwe n'amaraso ahubwo azaba ari umukwe mukuru aba ari umuntu azaba yicaye mu ntebe y'icubahiro kimwe na Aburahamu n'abandi ariko nituva inaha hazarimba indirimbo y'abacunguwe n'amaraso ya Kristo Yesu urumva umukwe mukuru ntabwo areka kuririmba Hari abasaza bazaba bicaye mu ntebe z'icubahiro uhereye kuri Mose oya guhera kuri Abeli na Nowa azaba ari hafi aho hanyuma hazakurikiraho Mose na Aburahamu mu ndebe iri shusho ariko aba basaza mu ntebe y'imbere bicaye Mose niba azarimba muri base ntabwo tubizi ariko bizaba biryoshe iki kiganiro kigukumbuze ko mwisi si wacu Bibiliya ivuga ngo iwacu ni mu ijuru niho dutegereza umukiza wacu ko azava hanyuma mbere yuko mama Janvier dusoreza ikiganiro pasteur muri ibi byose twavuze nagira ngo mbanze nibutse abantu cyangwa se ngusigire isomo cyangwa se ikibazo nakubaza ngo twasanze iyi ndirimbo y'umwana w'intama mu buryo turi kwirepeta n'imibabaro turi guhura nayo ni ingorane turi guhura nazo nagira ngo nsoze mvuga ngo uri kurepeta gute wowe kuri iki kiganiro uri kurepeta repetition uri kwimenyereza gute kugira ngo tuzaririmbane indirimbo y'umwana w'intama mama Janvier akenshi imibabaro turayinuba idutera intimba idutera agahinda rimwe na rimwe tukabona ko Imana yaturetse
rimwe na rimwe tukumva yuko itatwitayeho itakidukunze, ariko pasteur avuze ikintu gikomeye, yavuze ko ariho turi kurepetera. Dominika soje avuga ngo ese uri kurepeta gute imibabo uri gucamo, uri kwicamo, umerewe ute, uri hanganye, uri gukirizwamo, uri gukiranukiramo, ni gute uri kurepeta? Imana iguhe umugisha pasteri mwinshi cyane, kandi na Dominika Imana imuhe umugisha, nanjye Imana impuhe umugisha. Imana iduhe umugisha, kandi namwe mudukurikiye Imana ibahe umugisha. Twari turi kuganira ku bufatanye bwa Gakiza TV na Evangelize Le Monde ndetse na Sinai TV. Imana ibahe umugisha mwese, kandi naho ubutaha ntimuzacikwe. Amen.